UEFA Nations League nizo barimo gukina ariko nk'abongereza baraye bakiniye muri round yabo ya mbere barimo muri UEFA qualification nabo barimo barashaka World Cup qualification batsinze Albania ibitego 2-0 n'umukino nyina ngabongereza bagomba gutsinda no umukino abongereza bagomba n'umutoza wa mushyashya ni umukino bagomba gutsinda kuko Albania ntago ari igihugu cyo kubahereza competition ni nk'ibi twavugaga ku Mavubi na Nigeria hari ukuntu abarimo ikinyuranyo gifatika Albania yagombaga gutsindwa ariko byatunguye benshi ahubwo kuba yanariye bike abongereza bo expectinga gutsinda inkuru irimo ni urumva ni match ya mbere ya Thomas Tuchel abantu bibazaga Thomas Tuchel araza gukina ya defense centrale ya batatu ese arakina gatatu nyine gatanu kabiri ariko yashushanyije imikino isanzwe ku bongereza bane babiri batatu umwana witwa Miles Lewis Skelly umwana utarakiriwe neza cyane muri equipe y'igihugu n'abafana b'abongereza kubera ko n'umwana nyine abana ba Hell End n'abana nabo bakunda gukorogana cyane mu bijyanye no gukunda Arsenal cyane bakaba bashobora kutabanira neza aba adversaire bakayigana celebration ya Haaland n'ibindi byo kutangaza cyane mu mwengo aratangaza cyane baramututse cyane buriya ifatwa nabyo nk'ironda ruhu ariko uburyo noneho yabasubije nabyo biri incroyable umwana imyaka 18 ndumva ari afite kola pe ya mbere muri equipe y'igihugu uguhita abanza mu kibuga byari inkuru iremereye cyane kuri gatatu noneho no guhita tsinda igitego minota ya mbere yakora par umudefenseri yariye neza inshuro nyinshi cyane abahaye confidence kugeza ubwo hari Kane ateretse mu gitego cya kabiri vraiment uyu mwana uribuka ko impeshi ishize nibwo Arsenal yaguze Carafiori cyane kuri gatatu ariko uyu mwana yisa mwica banasangayo Zinchenko ari karaza umwana ari impoza ubu mu kibuga banzamo kuri gatatu no muri equipe y'igihugu nta gatatu mwiza umurusha mu Bwongereza ni nacyo kintu gihari kuri Kilorenza avuze kirakomeye uyu mwana ni singe Tuchel aba yamuhaye kuri korapu yawe ya mbere mu ikipe y'igihugu bihurana n'umukino wanjye nk'umutoza wa mbere ntoje umukino wa mbere kuri Tuchel ni kukwereka ko niwe nimero gatatu kuko ba Berchilwell nta kina Luxor imvune nibyo ngibyo naho ndi mukinnyi bigaragara ko ari ni nacyo kintu nabonaga Derare uyu mutoza Tuchel yirinze gusa nkaho akora ikosa yaba mu gukinisha abakinnyi mu kibuga ku mukino wa mbere kuko ayita Albania ariko marayibuka ari iri muri Euro y'abakinnyi nk'umuzamu Thomas Strakoshano bazi muri za Lazio Banedim Beiramio muri za Rangers iri gukina igeze muri kimwe cya kane cya Europa ifite ba Christian Sirani wa Inter Domira ifite ba Armando Boria ba Marash Kumbura mu defenseur abantu bazi uburyo ari umuhanga urumva yirindaga ko yakora ikosa kuko abongereza bizwe ari gihe batakaza match nk'iyi abantu batari muvane mwa Grand Jacques harimo Tolant Jacques Dovare narinzi muri mu gihugu cya Albania wenyine kuko ni igihugu kidafite ibigwi kanebe Tolant Jacques ntabwo yarimo usa nkaho bafite generation cyane abo bakinnyi tubagena gatugara kuba hari yaravunitse ntabwo yari kuri liste ariko niyo mukinnyi maze igihe kirekire azwi muri ikipe Tolant Jacques igihe aricyo ni kimwe Thomas Tuchel yavuze yuko yifuza ko ino kipe y'igihugu y'abongereza itangira gukina umupira nk'uwo muri shampiyona tubona mu gihugu cy'Ubwongereza arifuza kuyubakira mu buryo buri physical cyane imbaraga nyinshi ndetse n'ama counter attack menshi abantu bazi umupira w'abongereza uko uteye we yavuze ko aricyo kintu yifuza kubakiraho ngakanyurana nanone n'umutoza wamusimbuye we ngo yise ko ngo yakinishaga ubwoba bwinshi ngo no muri Euro ngo abongereza ngo bakinnye bafite ubwoba we yavuze ko agiye kubahereza liberté flexibility hagije mu bijyanye no kwataka bataka bawinga bari mu mande nimero 10 muri aho ngaho atari kuvuga ngo ibintu biri stagnant hari ukuntu Southgate yajyaga bipanga ukabona phone muri ya defense ya batatu akashyiraho n'abandi ya fullback birangira babaye aba defenseur batanu ukabona ni ibintu nabongereza kubyadaptaho biri kubagora ariko Thomas Tuchel hari ikintu kimwe mukundira nawe yasobanukiwe bano basore benshi babongereza bari mu maboko y'abatoza b'abatakitisi b'abatekinisiye bafite flexibility mu mayeri y'imikinire uyu mugabo nawe nicyo arifuza ko aba basore uko basanzwe bakina muri club no muri equipe nationale bitaza kunyurana cyane Southgate we baraza tubona ni ibintu bitandukanye cyane kuko Foden yigira kuri Pep ibyo kuko banakundaga kubigarukaho bati Southgate niba utaduha umusaruro Liverpool ifite umutoza nka Klopp Man City ifite umutoza nka Pep Guardiola Tuchel yanyuze muri iyo Chelsea nawe ari umugabo hatanga umusaruro wenda we urumva ikintu yanashingiraga aravuga ati
birasaba ko uko shampiyona y'Abongereza ari shampiyona yamaze gusiga izindi tugira n'ikipe y'igihugu no mu mikinire ishobora kuba yakangarana kuri izo zindi kwarabira akavuga ati amakipe yaradusize yandi za Espagne za France bamaze kuduta mu buryo bw'imikinire mu buryo bwo kugira abakinnyi ubona no mu kibuga bikomporta nk'abakinnyi nyine bafite confidence kandi nibyo batanga nk'umusaruro bikabiri hejuru ni no hantu kuko ubundi biratunguranye kubona Thomas Tuchel Lorenzo tuzi kuri defense ya batatu kuva kera igihe cyose yajya atoza ashaka kuza akavuga ati oya Kairo kajya kabiri Dani Bani kinana na Ezri Konsa gatatu umwana nka Lewis Skelly avuga ati Jude uraza kuburi 10 Foden urande rumwe rwo kuri 7 Rashford urundi uze gusimbura na Anthony Gordon mugaragire Harry Kane muri make umukinnyi wese yamukize mu mwanya yumva kuriye kubarimo impungenge nzifita kubongereza buriye ni nawe uvuga ngo za match z'imbere bizagenda bite yamagaye Jordan Hando bandi batoza basa nk'abantu bari baratangiye kumukura mu mibare kuko abizi ko ariwe mukaseri typique buragira bura Declan uni muri mu mikinire mishari Ateta ari kumukoreshamo aramukoresha nk'umukinnyi ukina 8 ari kuna unirekura gasijya gusatira 8 uhengamiye ubumoso ni mureba na Southgate bura ba Calvin Phillips nicyo kintu bakoraga basaga nkaho bamusigariraho kenshi uyu munsi nuza kumukoresha nka nimero 6 na Curtis Jones tuzi muri Liverpool nawe ubu yire kuyagiye imbere na Jude uziko byagezaho Jude yageza asa nka kinu 8 ari naho abantu bavuga bati iyo mibare ye aha nishobora kwangira wakinnye na equipe ikumetiriza muri mediane equipe ifite abakinnyi bahagaze neza muri mediane Abongereza ashobora gusohoka remarque nk'ebyiri nabonye njye ahubwo ku rundi ruhande zanryoheye kuri equipe y'igihugu ntabwo yuzuye of course abakinnyi baburaga ariko mu gusturagoninga n'iriya mediane y'Ubwongereza yari yaragoye cyane Gareth Southgate avuga ko mu gihe none hakoresha Declan Rice nka nimero 6 abakeneye un vrai numero 8 ushobora kuba gukina nk'umu central midfielder urabizi ko yamaze igihe agerageza wa mwana wo muri Lille Losk Angel Gomez birakunda ariko aravunika kora n'amakosa abona carte rouge ntiyakirwa neza atangira wamugerageje n'uyu mutoza wari warafashe ikipe uyu gutoza bato this time forume za Curtis Jones muri Liverpool njya ubwo ntekereza ko bishobora gutuma Declan Rice akina 6 ari comfortable kuko Jones afite imbaraga ni un véritable numéro 8 ushobora gukora action offensif ariko ashobora kuba na vigile hagati mu kibuga kuko imbaraga afite n'imyaka birajya guhura neza na Declan Rice nawe gifite imbaraga n'imyaka n'indeshyo mediane nkabona isa nk'ari complete ushobora gutanga freedom kuri Jude Bellingham n'akaba numero 10 iyo ni remarque ya mbere iriya mediane ya Tuchel ishobora kuzarya neza ikindi uzakantu nagize impungenge ku gihe twakomereza uriya nureba neza na Arsenal kenshi ikinisha Partey kuri 2 cyangwa se kumwe bamukuragamo bakajyanamo Declan niyandi wabonaga Arteta itajya gukenera service za Jorginho kuko amazigiye burarega no mu kuzamuka kuwitwa Declan buri abantu no kubanyuzamo bakabyibagirwa murabyuka ko yazamutse hari Mark Noble yazamutse n'udakina na Maknobo amukina imbere urana niyo mpamvu no mu ikipe y'igihugu Southgate yagonda kumukoresha na Calvin yes match zakunze nanjye nemeranya na Lorenzo si ngombwa kukinisha abakinnyi benshi baba defender mu kibuga hagati ubona ushaka kuribera n'abakinnyi basatire bagakina ashobora kwadopta afite squad yuzo ashobora kwadopta systeme Guardiola akaba yamuterekamo na John Stones mu gihe ari muzima ariko ikindi ndire marke nanone utakwirengagiza Marcus Rashford transfer yakoze ava muri Man U ajya muri Aston Villa n'abahirwa ahabwa na Unai Emery birasa nkaho birimo kumufasha kuko rega barabizi ko batangiye qualification za mondial bo bazikina zihuse next year ni gikombe cy'isi Rashford ari mu myaka 28 si ari kugira se niyo ashobora kuba mondial ya nyuma sibyo ashobora kuba mondial yo muri USA yazafite 29 so transfer yakoze biragaragara ko ashobora kwaragisha inama n'abatoza maybe muri equipe y'igihugu urabona ko nyine kuri ya wing y'ibumoso
birashoboka cyane ko azajya akoreshwa mu gihe yagira consistency muri Aston Villa which is good. Muri Man yari bari bamushyize ku ruhande byarangiye, so nawe kuri we rero urumva ko indi match twasorezaho ni match yahuje yirigwe na Argentine Aderal yarangiye n'ubundi Argentine itsinze match ariko babonye n'ikete mutuku mu match irimo kurangira. Nibyo Argentine yatsinze. Argentine itari ifite Lionel Messi, itari ifite Lautaro Martinez, nabonye umutoza yari yitabaje Alvarez, uyu mwana ukina muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Thiago Almada ndetse na ntari muri Olympique Lyon. Ari muri Lyon. Yakoze transfer yamaze kujya muri Olympique Lyon. Yaje i Burayi. Alvarez ni wamuhaye umupira. Almada ni watsinze. Alvarez ni wamuhaye umupira. Na ka Juliano Simeone ku rundi ruhande. Ni match yabayemo guharirana cyane, ariko ku ruhande rw'ikipe y'igihugu ya Argentine bamaze kubaka spirit yaho bashobora gutsinda imikino badafite Lionel Messi, which is good kuri Lionel Scaloni kuko kimufashije muri treve nyinshi igihe cyose adafite Messi. Ni ikintu yubatse muri iki gihe kirimo kimufasha gutsinda imikino ikomeye nk'ingi iremereye, kuba bano basore bamaze kwigirira icyizere ariko nta mugayo. Argentine imaze kugira abakinnyi bakina mu maklebe menshi ku isi kandi ya mbere ku isi mu mashampiyona meza binyuranye na Argentine wasangaga imbere ari hama, inyuma ari imodoka iciriritse ntavuga iyo ariyo, ariko izi saha ugiye kureba kuva mu izamu n'abakinnyi beza mu maklebe yabo, Chelsea, Liverpool, Busatirizi, Atletico Madrid, birimo birafasha na Messi kuba umutwaro wagabanuka kuri we kuba Argentine yatsinda itamufite. Reka dusoze urwo rw'imikino, nuko dusoje urwo rw'imikino Rigani Kezi niba ashaka gusuhuza abareyo. Ndasuhuza Muvunyi Paul ndetse na Rwarutabura. Suze chairman wa PRFC Brigadier General Deo Rusanganwa. Sinaba no gusuhuza na Rujugiro. Twihanganisha wari w'ikipe y'igihugu. Twihanganisha ubwo umuryango wa Gatare bakomeze kwihangana n'abasportif bose. Wakoze cyane Nepo.